bwa mbere nuko uyu munsi ari umunsi ukomeye cyane mu bayisilamu akaba ari umunsi twabwiwe n'intumwa y'Imana Muhammad ko ari umunsi usumbi yindi bityo abayisilamu bagomba kubyaza umusaruro kuko umwemera mana yabwiwe amahirwe ayakoresha neza icyangombwa nuko bagomba gusingiza Imana cyane ndetse no gukomeza ibikorwa byo kuyigaragira ntibadohoke ikindi uyu munsi nuko ari umunsi w'ibyishimo n'ubusabane bagomba kuzirikana yuko ibyo nabyo bigaragara muri uyu munsi wabo w'uyu munsi ikindi nanone bagomba kwibuka ko nubwo dusabana ariko tukanishima batagomba kurengera imbibi n'amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ubutumwa rero twabaha nuko bagomba kurangwa n'urukundo n'urugwiro kuko bisanzwe bibaranga no mu minsi ishize no mu bihe byashize ariko by'umwihariko uyu munsi babigomba kugaragazwa mu buryo bufatika nibyo murabizi ko muri uyu munsi cyangwa muri ibihe turimo ari ibihe isi genda ibura umudendezo n'umutekano by'umwihariko w'Islamu kuko hari abo twagiye twumva batwiyitirira bavuga ko ibikorwa bakora babikora mu nyungu z'ubuyisilamu cyangwa se mu mwanya w'abayisilamu aho ndavuga abantu b'intagondwa namwe ubwanyu mukunze kubuhora muvuga mu makuru yanyu rero biriya akenshi bari ukujijisha no gushaka guhindanya ishusho y'ubuyisilamu n'abayisilamu ibi nibyo twibutsaga abantu ko buri wese agomba kugira uruhare kugira ngo biriya bintu bicike binaveho burundu kuko ntacyo bimariye ikiremwa muntu usibye ko bikibangamiye niyo mpamvu rero tuba tugomba ku munsi nk'uyu haba hateranye imbaga y'abantu ingana itya kubagezaho ubutumwa kugira ngo buri wese arebe ese niki nakora niki nafasha mu rwego rwo gukuraho iki kibazo kiriho ariko by'umwihariko cyugarije idini yacu ya Islam mujya mwumva ko iyo bakora biriya bikorwa kenshi bahita bagerekaho ngo twabikoze ngo kunyungu cyangwa kuneza w'Islam ariko ni ukubeshya idini w'Islamu ni idini y'amahoro ni idini y'urukundo ni idini itagira amacakubiri itarangwa n'intugunda ni idini idahamagara umuntu kuyigana kubera igitugu umuntu ayigana kubera ubushake bwe kuko Uwiteka aratubwiye ngo uzashaka azemere n'uzashaka azahakane urubanza ruzacirwa kwa Nyagasani twega akazi kacu nk'abantu ni ukugezaho abantu ubutumwa bwiza ndetse ubutumwa bubafasha kugira imibereho myiza ibisigaye n'Uwiteka uzicira urubanza biragoye cyane kuba wamenya igipimo cyayo ariko buriya niyo utabihari cyangwa inahari ni byiza ko abantu bayibyirwa kugira ngo bagaragire Uwiteka kuko twebwe ubutumwa duhamagarira abantu ubutumwa wahamagarira kwemera Uwiteka umwe udafite uwo babangikanye mu bumana bwe ndetse bafatanya mu murimo we w'ubumana ahubwo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bityo rero iyo habonetsemo gushidikanya ariko kujyana umuntu muri ibyo bikorwa by'ibangikanya mana abantu babagomba nabyo gukeburwa kugira ngo babwirwe ko ibyo bintu kizira kandi kikaziririza muri Islam kuko twege twemera Imana ko ari umuremyi wacu kandi akaba ariyo igaba byose akaba ari nayo yaduhanze hanzi icyari cyo cyose nta muntu n'umwe ufite amakuru n'ubumenyi bw'ejo hazaza usibye Uwiteka wenyine abandi bose ni ukubeshya niyo mpamvu tuba twibutsa abantu tunabakemura ariko niyo urebye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga mugenda mubonaho abantu biyitirira ko bakora ibyo bikorwa nyamara ugasanga hari n'abashobora kuba babagana kubera ko batashoboye gusobanukirwa umwanya nk'uyu rero uba ari uwo kubaburira no kubakebura kugira ngo batagwa muri ibyo bikorwa nibyo ibikorwa by'idini ya Islamu akenshi usanga bizana buri muislamu wese kugira ngo yibone mu gikorwa rusange ari nayo mpamvu ku minsi nk'iyi mikuru y'Iraidi bari abantu bafite intege nkeya bafite ubushobozi bukeya babazirikanwe ku buryo imisigiti yose barizwaho ifite urutonde rwabo namwe mwaza kugenda mukabyigenzurira ku buryo nabo bazirikanwa ntago tuba twifuza ko hari umuislamu ushobora gusigara yaheranywe n'ubushobozi buke kandi mu byukuri ubuislamu uvuga ko turi abavandimwe
tugomba gusangira ibice cyangwa ibyinshi dufite niyo mpamvu rero mu bihe nk'ibi no mu minsi nk'iyi abo bantu nibo tubanza gutekereza mbere y'abandi kuko abayisilamu hirya no hino nano mu gihugu cyacu tunabashimira babashoboye gutanga ubwo buryo n'ubwo bufasha bufasha abagenzi babo kwibona ndetse no kwisanga muri uyu munsi ukomeye wa Eid al-Adha aje havuga makuru mesha atandukanye ku bayisilamu kazi bita uyu mutambagiro mutagatifu runaka ese amakuru hari nayahe y'ukuri yenda nk'idini y'Islam adutangaje no munsi nibyo abayisilamu kazi umwaka umubare wabo wabaye munini ariko ubundi buryo no mu bikorwa by'idini bisanzwe bari kwisonga nibo ubona ko bari kwisonga kandi babishishikariye nubwo abandi bayisilamu nabo barimo uyu mwaka rero by'umwihariko twabonye ko umubare washoboye kujimaka uri hejuru ari umubare ugizwe n'abadamu iki ni ikintu cyiza cyane bigaragaza ko inshallah tuzagira umuryango mwiza ko tuzagira umuryango ushingiye ku bantu bemera Imana banashikamye ku Mana byo cyo nababwira nuko nanabivuzeho ikibazo cyarakemutse abahaji twari dufite 95 b'abanyarwanda basabye umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ko babafasha gukora umutambagiro mutagatifu ubu bari mu gihugu cya Maka bagezeyo barimo barakora ibikorwa byabo neza uko bisanzwe ikibazo cyari cyabayeho ibikorwa tubikorera mu koranabuhanga murabizi ibibazo by'ikoranabuhanga akenshi bigira ibibazo hari ikibazo cy'ikoranabuhanga cyari cyabayeho cyo gutinda kuboneka kwa visa zimwe na zimwe tubanza kubona visa zimwe zigera muri 34 izindi ziza zikererewe ariko bya ikiza nuko bose bashoboye gukora umutambagiro mutagatifu kugihe kuko buriya umutambagiro mutagatifu munabyumve neza ubundi turi mu kwezi kwa 12 kwitwa Zulhijja na amezi agendera ku mboneko y'ukwezi ya Hijri niziko tugira na amezi abone agendera kuzuba uburotwe turi mu kwezi kwa 12 nk'abayisilamu ibikorwa bya Hijja mwumva cyangwa by'umutambagiro mutagatifu bitangira ku tariki ya 8 z'ukwezi kwa Zulhijja no kuvuga ngo byatangiye ku wa mbere abahaji bacu alhamdulillah Imana yashoboye kubashoboza ku wa kane bari mu mujyi wa Maka bari bagezeyo bashoboye no gusura ahandi hantu nyaburanga n'ibindi bikorwa bazajya ni Madina nta kibazo cyabayeho icyo twakereho gusa ni iminsi ibiri kuko muri gahunda yacu twateganyaga ko bazagenda tariki 19 z'ukwezi kwa gatandatu ariko bashoboye kugenda mu ijoro rya tariki 23 gwe zari 23 zinjira 23 urumva ni ikibazo kitaduturutse ariko gifite n'ibisobanuro.